nkubwire. You are so beautiful. Thank you. Mm. Okay. Ahogo ifoto burya zipfobye abantu. Okay. Yeba. Ariko bana bafite abantu. Bafite abantu. Okay, ariko washaka iki? Washaka iki? Oya, none se ego mudiho fa mwita ko. Ubitako rero ntago ntago umudiho wakubita tarishe. Oya rwose humura ibirombe ndabifite rebanga zavuye mu bunoza mu butunzi bwanjye ngo rero wemeye ku bwanjye nakwigarurira urabyumva nawe ariko nawe ibanga nawe urabyumva ibanga mu munyarwanda kazi iyo look at me devanes urabona ameze nka kasama oya Jewe umuntu wanje nibanga twatubona. Eh, ibanga kutabivuga ni kimwe ariko narya abanga ry'umwimerere ku buryo umuntu avuga ati uriya mukobwa afite ibanga. Ibanga turari. Yara stand in the way. Oya ndajumva turi hari. Ndajumva turi hari. Ah. Ai bolite kabisa. Eh. Ya. Ariko haguruka mu banze nakorera. A turn around. Now you want to. Snappy. So good. Thank you. No, to Jenny? Yeah, to Jenny, I will be substituted. Gahunda to your hand. Chango Bazem watches. How much is a can? Ah, you can lick up. Ready one? Wajan Bukuchi. It's your ma? Nico. Nago Musi, what we had a hip for? Umudamu wawe ntitujya dusengana kumenya se no kuba ndi hano none se waje gukora iki kuri uyu mwana ngana gutya umwana ninde niko nkubaze oya mama pase umwana ninde uri umwana wowe uyu sugar daddy yaje hano gukora papa mubwire uzi ko kwivanga mu bintu by'abantu reka nkubwire uzi ko ndi kumena ibanga yabibwira umugore wawe ihute mutegere tagisi cyambishye Umuratse no kwibwira umugore wawe ndabibwira ndajya no kukurega muri leta aho watwaye umwana w'umukobwa umwana gutya upi igisaza ntawe ntiyagisa ariko uri umusazi uri umusaza ariko ubundi wakije ukagira ngo uri umusazi kuki kano muri business z'umuntu ntivanze mu business yahindutse business Uyu ni business? Ni business yacu. Aha ngaha niho wanzanye mu Rwanda. Wa mugabo! Najya kubivuga! Umva ceceka uhoraho cyangwa usohoke! Wabaye sugar daddy! Genda ubivuge! Uyu sheri wigira ikibazo si byo? Genda haza nziza! Nta soni! Uzi ko ndakubikira ibanga! Ntabwo ndi bubivuge! Ariko niwongera! Nzakurega kuri leta! Bazaguhana wabuze ibyo soka ugende tuvire mu ashonje tukugaburira umva ndabona yewe urabona ibi biri mfite urabona ibiryo wamubwire ngende ndagabire ifite ibiryo imana gacenga kire harimo amadolari imana harimo amadero harimo amapawundi ahangaha harimo amafaranga menshi waje ahangaha uje kuryamana n'uyu mwana w'umukobwa umwana wawe yes wavuga ngo sohoka uri mu bicuruzwa sohoka njya he ibi ni iki cyukuba sohoka mfe atuvire mu rugo wowe nande urishura nande mfishura genda gacenya ujye umenya ihanga nta munyahuba adote ntabwo uzambwira nta mbere so rero genda gacenya na buzira kwishura wanza ntuhu na mama sikiya nikwambiye na naweza kuyibujije na naweza kutanga sipesa kwa mwenye nyumba ushobora gutanga amafaranga ndakwiriye kwishyurira wowe wishyure neza mwese mwana wishyurira kuko ngewe imana imana senga irakora nakubwiye ngo imana senga irakora genda ujye kwishonja umugore wawe arakwirukana urabona uyu mwana umaze kumugira sireni
I'm not going to be able to do it. Ni sugar daddy. Ahubwo bafushe. Harimo abakobwa b'abana batoya babangavu harimo abakuze harimo na Gionda na Baruta sibyo ubu ngiye kubera ko Baruta ni ngiye ngomba no kubareberera ahabaye ikibazo nkagikemura kandi namwe murabizi ko cyo mwankoreye a pasteur nkanje sanza hangaha rero hicaye umugabo mugabo ni sugar daddy uko nabibonye ni igisaza ubonye ko ari ni igisaza cyakuze uriya mwana w'umukobwa amwicaye hejuru bari gusomana ikamubwira yewe nje ndwana rwose kubera ko nabonaga ibyo barimo atari byiza numva ndababaye urundi mu barukore wacu ntabwo biriya bintu bibayo nubwa mbere nari mbibonye turimo turaganira ntabwo turi butongane ntabwo turi ni ukuganira bisobanuriye ukuntu wabibonye bitewe nuko hano tuba turi abakobwa batandukanye I'm going to go to the house. Njye nshobora gukena
nkahamagara mama cyangwa musaza wanjye nkamubwira ati nyine bitanu cyangwa bitatu cyangwa icumi cyangwa makumyabiri ariko we yakenera amafaranga akumva ko ari bubwire umushuti we akayamuha reka nkubwire akaza gusambanira muri hano tubamo umva mubwire urumva biriya bintu ari byo uratishimiye cyangwa tugomba ngo nabasireye umusireye tumva umusireye iti umva abasireye mpamvu nakubwiraga ngo turimo turaganira turaganira nk'abantu bakuru none se mu byo wambwiye byose wambwiye ko barimo basambana ahubwo wambwiye ko bari bicaranye bari gusomana amwicaye hejuru ubwo si yamwicaye hejuru igisigaye kiba ari igiki hano muri salo hano kandi uzi yuko aha hantu ari aho gusengera atari aho gukorera ibyaha ikindi cya kabiri uriya mugabo wowe ubona turaziranye afite umugore afata umugore we turasengana byababaje kuba umugabo aca inyuma y'umugore yarangiza akaza kureba utwana duto nk'utunguru umva uburyo ni mpamvu asitera wowe nakubwiye ngo uko wumva ibintu nanjye siko mbyumva na runaka siko abumva urabizi ko tuba hano turatandukanyije rimwe ntabwo wowe ahubwo wari kuza ukabasuhuza uwo mugabo uvuga ko umugore w'umuzi akabona ko yakubonye nawe akagira isoni akigendera nabimubwiye uriya mugabo andusha uburakari andushije uburakari bita nanjye ndarakara urabizi nubwo ndi umurokore ariko ko kurakara kazamo noneho iyo mbonye umuntu w'umugabo nk'uriya ufite umugore aza akataka umwana nk'uriya ni ibintu bibabaje cyane sibyo uriya mwana yakavuze ati nta mafaranga yo kwishyura inzu ufite twateranya tukayishyura nta nubwo twayabura dusenga imana ntabwo yatwima amafaranga ariko uriya mugabo nanamubwiye ngo wa mugabo sohoka muri iyi nzu njyewe ndakubikira ibanga ariko bibibamba kuko yashaka kuriya mukobwa niyo mpamvu namwirukanye kugira ngo atazagaruka hano urabizi wowe ntubizi ko hano ajya haza abantu abasuhuza abaganiriza nari nababwira nabi ariko icyateye kurakara ni uriya musaza w'umugabo nabonye rwose atakwiranye n'uriya mwana wanjye kandi afite n'umugore bituma ndakara niyo mpamvu namubwiye nabi ndagije reka nkwibutse akantu hano tuhaba turi abakobwa benshi batandukanye keretse basi iyo yabatwara kuriya ahantu hamwe turi urugo rumwe naho twahuriye ku ishuri tuba abashuti tuza gufata ino nzu urumva rero imico mfite ntabwo nawe ariyo ufite twese turatandukanye niba ureba abantu bane batanu barenga ntabwo wadushyiramo ibintu bimwe shiri ngo bikunde umwe wese niyo mpamvu nagusabaga buri muntu wese keretse basi usanga barimo barasambana mba nkubwire kwiyubaha bibaho utiyubashye ntacyo bimaze cyane cyane mwibuke ko turi mu gihugu cyiza buri muntu agomba kwiyubaha nutiyubaha ntawe uzakubaha urabyemera ibyo mvuga ugomba kwiyubaha uba uri umukobwa muto uba uri umukuru aho wavukije si bindeba ariko ngomba kugushyira ku murongo mpaka ntabwo naje nkamena inzoga mwari mufite zanyu nazimeneye uko mwari mwasinze bamwe baryamye mu ntebe abandi bakuyemo imyenda bambaye ubusa mbona ko ari ibintu bibi noneho ngende n'umukristo ndavuga aba bana reka ngende mbashyire ku murongo mbigishe ijambo ry'imana inzoga zari hano zose ndazimena niyo mpamvu nazimenye ndabakunda simbanga pe kuba mumbana nanjye mwangiriwe umugisha nidutandukana muzahura n'akabazo niyo mpamvu mugomba guca bugufi tukabana tugashyira hamwe nimba ari ikibonetse amafaranga aranahari ntabwo twagura amafaranga arahari mumutobe mumwicyayi amata arahari nta kibazo ariko ibintu by'inzoga ibintu byo kuzana abagabo njye ntabwo mbikunda mwarimu urabona nzana umugabo hano hari umugabo urambona na hano oya mbwiza ukuri hari umugabo urambona na hano none kubera iki namuzana urabona ni umukobwa mubi oya nyitegereza urabona ni umukobwa mubi urabona ntari mwiza nta muntu wankunda imukunda buriya ni uko batabikubwira impamvu rero ntazana abagabo hano ni indangagaciro ya gikristo namwe mugomba kugira indangagaciro
n'uburi ndangagaciro ya Gikristo gira indangagaciro y'umunyarwanda kasi bizatuma ugera kure bizatubaho neza ubona umugisha reka nkubwire rero utazatuma ushwana n'abandi bana nta mwana n'umwe nzashwana nawe nzabashyira ku murongo uriya nimba hari abantu babaho twumvikana ni Rebeka ejo tuzaba twumvikanye twanashyize hamwe na biriya byose yabyibagiwe n'uriya mugabo yaguretse kuko ndamwiyiziye n'inshuti yanjye magara nubwo wabonye biriya byose byabaye ariko n'inshuti yanjye magara ubwo njyewe mbuze icyo nkusobanurira muri make kuko ejo ntazabona uzanye umuntu nanjye nkakubwira nabi cyangwa undi mushuti wacu yaza basi ikiza icyaba cyiza kabo ugira indi nama uri umuntu mukuru twubaha niwe usa nk'udukuriye hano muri uru rugo twese uzareke twese twateranye utubwire ikintu wanga tubwire n'icyo ukunda basi turebe ko ni dukusanya amagambo twese twumve ibitekerezo byacu buri muntu nibabyemera nta kibazo n'ubundi ngiye nari mfite gahunda yo kubicaza mwese tukaganira kuko kubona umuntu azanye umukiriya ese ntimusigamo bitana abakiriya oya hari uwo uvuga ngo ni umukiriya ni igiki hari uwo uvuga ngo ni umukiriya aba yaje gucuruza inyanya umva mubwire binagara baje gucuruza umva mubwire ni amata yaje gucuruza mbwira umva mubwire inzoga yaje gucuruza umukiriya ni igiki hano mu nzu umva mubwire ni ukuntu bimeze hari uwo bita umukiriya hari uwo mwita umusheri hari uwo mwita umushuti hari uwo umukiriya biratandukanye nakubwiye ko umuntu wese hano nzasaba abantu batandukanye nzamusohora hari ibyo bamenye ninsanga hano hari umukiriya nzamusohora ninsanga hano hari umugabo shugada nzamusohora ninsanga hari umuntu muzima uciye bugufiya umukobwa yicaye aha umusore yicaye aha ntacyo nzavuga nzabasuhuza twicare tuganire njye mu cyumba cyanjye mbareke muganire ariko ibyo kuvuga ngo umukiriya hano nta buraya mashaka ibyo mubimenye nta nubwo bakorera uburaya hano none umukiriya ni igiki ushobora kuvuga ngo ni umukiriya wanjye umukiriya ni igiki nyine mucuruza inyanya mucuruza indagara mucuruza umuceri ni igiki hano ko nzi ko nta hano tugira ibitabo twigiramo badacuruza ni ibiki mucuruza usobanurire gute ntabwo uzi hano nakubwiye ko maze kutumenya buri muntu wese uzi karagiteri ziwe ko ntarakubona ubikora wasanga bikorera ahandi ntabikwereka sindakubona n'umunsi wa rimwe ubikora niba unabikorera hanze ugera hano ukiyorobeka reka rero n'abandi bana ngiye mbashyire ku murongo noneho wowe icyo tuzakora ni iki ngiye nzanabikuvugira nawe uhari tuvuge ati turashaka kuganira nk'abantu nka famiye tubana mu nzu imwe wowe uterure gute icyo ushaka twese umwe wese azavuga ibyo uko abyumva n'uko atekereza tugendere kuri gahunda zawe ikindi cya kabiri uriya uvuga Rebeka Rebeka n'inshuti yanjye n'ibyabaye byose ntimubyivangemo buriya turaza guhura tuganire byaba byiza abone n'ikibi cy'umuntu w'umugabo ariko azanye umwana w'umusore bakicana kuko bangana nta kibazo sibyo ariko umugabo w'imyaka hafi 70 amuzanye hano gukora iki ngo ni umukiriya acuruza inyanya se ni indagara se ni amafi se ni isabune se ni igiki ntimusongere kuvuga ibintu by'amakiriya hano turimo turaganira turi uwababiri Rebeka ntumubwire ko navuze ko ari umukiriya cyangwa iki nshobora nanjye kumuzana umurashiri wanjye ntabwo ibyo ngiye njya mvuga wari wumva avuga amagambo wari wumva ntakuvuze sinshobora nimba byabereye hano ni hano ntibisohoka hanze ndababikira ibanga nta kibazo pe ariko ako kantu tuzagakora twese duhari umwe wese niwe wumva bagendeye kuri gahunda zawe tuzabyubahiriza uko bishoboka twese nitubikorera rimwe njyewe icyo nshaka ni uko musenga mugakizwa